Ubushize niho twaganiraga, nkubwira nti burya umugera, un virus, umugera wica, umugera mubi ubwawo urica. Uriyica. Uriyica. Uyu mwijima, ubu bwenge, nanjye ubwenge, ubu bucucu, ubugoryi, umwijima wageze ahantu, ugejeje ahantu abantu bibaza bakavuga ati: "Ibi turimo ni ibiki?" Bagashakisha ubwenge koko. Kandi ukuntu nyine byagiye bigenda, urabona muri za université ni rwo ruganda ruhingwa mu rushura ubwenge mbere na mbere. Yego, si enfin, muri iki gihe, ariko ntabwo ariho, siho uzajya kwigishiriza abantu kuba imfura. Kandi udafite ubupfura, ubwo ibyo uvana muri université byitwa ubumenyi, ntabwo bikira ubwenge. Wari ubwenge. Udafite ubupfura ntabwo biba bikiri ubwenge. Urajya guhaha, uba ubaye nka ya modoka, ubaye nka ya ndege, urumva, ubaye nka ya ndugube bigisha, cyangwa bigisha ukuntu bayipanda, bakayipanda bakawukoresha. Udatekereza. Udatekereza, bakaba bagusiga hariya uri n'ikiziriko, bakigendera, nuko ugasigara aho nguko ngaho. Bimeze, ukaba uri indogobe irisha ibyatsi. Irisha. Bakajya bakuzanira uzuza icyo gifu cyawe. Yewe. N'ibyo ngibyo nibyo. Nibyo. Benshi bavuga ngo batunze ngo ayo madiplome, niko bameze, baratekereza hehe? Atekereza ye? Abandi ngo bagatekereza mu rwego rwo kugira ngo bayobye ibintu, bazi gutekereza za constitution z'ububandi, gucabiranya. Gucabiranya. Izo PhD ni iki? Oya, mumbabarire di, umunyabwenge namubonye, umuntu bita Kizito yaratekereje, aritegereza, arareba ibintu byose ibyo yanyuzemo, avuga ntaho nta muti tubona usibye gukunda gusa. Yavuze iki? Gusa. Ni ugukunda gusa. Gukunda. Ariko abantu Gukunda. bavuze gukunda, bumvise gukunda, abo bitajya binyura mu bwonko, bati baramwishe. Ubushize niho twaganiraga, nkubwira nti burya umugera, un virus, umugera wica, umugera mubi ubwawo urica. Uriyica. Uriyica. Uyu mwijima, ubu bwenge, nanjye ubwenge, ubu bucucu, ubugoryi, umwijima wageze ahantu, ugejeje ahantu abantu bibaza bakavuga ati: "Ibi turimo ni ibiki?" Bagashakisha ubwenge koko. Kandi ukuntu nyine byagiye bigenda, urabona muri za université ni rwo ruganda ruhingwa mu rushura ubwenge mbere na mbere. Yego, si enfin, muri iki gihe, ariko ntabwo ariho, siho uzajya kwigishiriza abantu kuba imfura. Kandi udafite ubupfura, ubwo ibyo uvana muri université byitwa ubumenyi, ntabwo bikira ubwenge. Wari ubwenge. Udafite ubupfura ntabwo biba bikiri ubwenge. Urajya guhaha, uba ubaye nka ya modoka, ubaye nka ya ndege, urumva, ubaye nka ya ndugube bigisha, cyangwa bigisha ukuntu bayipanda, bakayipanda bakawukoresha. Udatekereza. Udatekereza, bakaba bagusiga hariya uri n'ikiziriko, bakigendera, nuko ugasigara aho nguko ngaho. Bimeze, ukaba uri indogobe irisha ibyatsi. Irisha. Bakajya bakuzanira uzuza icyo gifu cyawe. Yewe. N'ibyo ngibyo nibyo. Nibyo. Benshi bavuga ngo batunze ngo ayo madiplome, niko bameze, baratekereza hehe? Atekereza ye? Abandi. Ngo bagatekereza mu rwego rwo kugira ngo bayobye ibintu. Bazi gutekereza za constitution z'ububandi, gucabiranya. Gucabiranya. Izo PhD ni iki? Oya, mumbabarire di, umunyabwenge namubonye, umuntu bita Kizito yaratekereje, aritegereza, arareba ibintu byose, ibyo yanyuzemo, avuga ntaho nta muti tubona usibye gukunda gusa. Yavuze iki? Gusa. Ni ugukunda gusa. Gukunda. Ariko abantu Gukunda. bavuze gukunda, bumvise gukunda, abo bitajya binyura mu bwonko, bati baramwishe.